Muraho neza nshuti zanjye, wowe usanzwe ukurikira Mama Zulu, nguhaye ikaze mu ifunguro ryacu ry'uyu munsi. Ndabizi ko mwari munkumbuye. Obe, amahoro y'Imana nabane namwe. Rero nabateguriye amafi yitwa imikeke. Aturuka ni amafi muzi namwe aturuka mu gihugu cy'abaturanyi, abantu mwese mukunda. Hanyuma kugira ngo ntegure rino funguro, hari ibyo ndi bubanze gukora cyo bita kumarina. Rero ndakoresha bino bikoresho mureba hano. Hano hari black pepper, hari turmeric, hari cinnamon, hari royco. Ibyo nibyo ndi bukoreshe ndetse na magi. Ibyo nibyo ndi bukoreshe marinisha. Hanyuma ibindi bijyanye n'inyanya, ibitunguru, poivro, celery ndetse na tomato paste. Ibi ngibi ndaza kubishyiramo nkora isosi. Ntimujye kure. Na ginger, nibagiye kubabwira ko mfite na ginger, mwayibonye. Ni ikirungo cyitwa ginger, muri make ni tangawizi. Buri wese uko ayivuga nuko bimeze. Inshuti yanjye, ntujye kure kugira ngo dutekane rino funguro. Mama Zulu. Mama Zulu. Mama Zulu. Mama Zulu.
Mama Zulu. Mama Zulu. inshuti zanjye, ubwo rero tugiye tumaze kuzimarina, namaze gusigaho twa turungo. Ntabwo ari ibirungo byinshi, urabona ko ari uturungo dukeya turinganiye tuza gutuma biryoha tu. Noneho rero tugiye kubitereka iminota 20. Nyuma y'iminota 20 muraza kureba igikurikiraho. Aha, ya minota yacu irarangiye. Tugiye gukurikizaho gukora iki? Gufata agafarini nkagenda nyanyagizaho kugira ngo itaza gufata mu mavuta. Bano munkurikiye tubane tugendane, ntimujye kure kandi mujye mureba video muyirangize please. Abankunda mwese mujye mureba video muyirangize murebe uko byatangiye n'ukuntu byagenze. Mbanje agafarini hano hasi kugira ngo kadafata hasi, ifi idafata hasi. Agafarini gake kaba gahagije. Amavuta y'ibihwagari nawe ushobora gukoresha ayo ushaka, yaba ari olive oil, yaba ari amavuta ayo ari yo yose. Njye nkunda gukoresha olive oil cyangwa ibihwagari. Mama Zulu. Mama Zulu.
Mama Suluhu. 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 Inshuti zanjye mwihanganire mbatera ubusambo nuko bigenze ubu ndahishije ngiye kujya ku meza
umva kamanze numva uko bimeze. Mama Zulu.